Ubwo izo nda zihuye zabyara iki? Imisozi. Ariko Feza ntabwo Feza nta nda afite. Rebera ewe we sha, mubaye n'abagore ntibyavamo. Ariko disi hari umumama baganaga wo mu Kiyovu Ariko witaga disi Mukadisi. Mukarujanga yarananutse. Mukarujanga se Yagiye kari kuri kubera taye. siporo akora, anywa n'itabi ryinshi. Mu Irembo TV. None ugiye kuwufunga umunota umwe utavuga, udasura mu mazuru no mu ki, wafunze. Parade, attention. Ntabwo bishobora se? Ni ukuvuga ngo wifuze umwuka weya, ni ukuvuga ngo nibwo umenya ko urwaye umutima cyangwa urwaye ibihaha, kuko ufuze umutima ni nko kuva Shaka aho ngaho kumwica. wirutse nka kilometero 5. Iyo ufunze umwuka, uvuga ngo nta hamwe haba hasigaye hagize gute, hagiye funga umwuka noneho. Ashaka gupfa wowe, urumva ushobora kubaho udahumeka? Fi, urumva ushobora kubaho udahumeka? Nyamabo mudatuma Fisi apfa amazi. Ibura mani. Mana hasi mu mazi, mudatuma Fisi Ni mubura. ukuvuga ngo Fisi, urabona nk'igihe mu gisirikare, mu bintu runaka, hari iminota runaka bakumaze udahumetse kugira ngo babone ukuntu bagupima. Ni ukuvuga ngo buriya aho kugira ngo njye nkore siporo nyinshi zo kwirukanka, nafata umunota cyangwa iminota 2 yo kudahumeka, kuko ahantu hose hahita haturukamo ibyuya. Koko se? Ii. Ibyo muzabipanga mwa. Njyewe niyo nakwigira gutya gutya. Ubu buryo biba bihagije. Abundi gutya ibyunzwe biraza tu. Reka da! Ubwo ni ukuvuga ngo ngano reka nkwereke, gira gutya, mera gutya. Bino babyita kibadashi. Oya, mera, gufata gutya mfashe. Gutya. Manuka ugereyo, ni ukuvuga ngo uri munini, uramaze. Ushaka gutuma ejo ntazabyuka. Kureba kuzamuka se aze fi, ubundi burongo ruke, ubu ujya wirwanaho. Ejo ntabwo ntazabyuka. Ntuzi ko se afite ya mawobo yo mu rugo yicarira? Oya, Fisi ubu nta n'imboro afite. Yabyaye ate? Buriya n'igihe umuntu munini wiyaminiye kubyara, rega no kurongora ni ibintu bitandukanye. Cyari kubura kubyara se kunogira gutya, ninde bayikura ku Erega nawe- n'umwana bayikura ku isi. Erega hari ikintu uno mugabo atari yamenya. Ntabwo njye ngana nawe, ni munini, ni mutoya. Muki? Uri muto. Kuba yangiye, ariko ni muto we. No mu biro ntimungana. Ariko ntabwo tungana. Ufite ibiro bingahe? Ubu ibiro by'urabindusha. Ufite bingahe? Njyewe mfite 100 na, ubu ni ukuvuga ngo mfite 127. Njyewe mfite 5, kandi byararenze, ndabizi, byarazamutse. Ntekereza ko ufite ubu yose ubu ngubu unyute. Innya neza nicaye gutya. Innya nicaye gutya. Uruzi ko urnya nk'inka, urnya uhagaze. Nicara nkanya nkanya nkanya. Ubu ariko muri toilette yawe, guhaguruka. muri toilette washyizeho ibintu byo ku ruhande ufataho. Umva sha, ni vuba vuba. Agenda abeyura ikibuno kimwe. Ese ko ntuye? Ntabwo wiheha uteze. Eh? Akoresha amazi. Ni hano. Ntabwo yakwitabaza ngo byemere Oya. kwicaye. Fata akajerekani, njye njya muri wese nta kintu nambaye. Yes, bafana mudukunda kandi mudukurikirana, ubu twatangiye nuko dutangira. Ni mu Irembo Ibice TV. n'abayita mu Irembo TV. Mbikora nicaye. Eh bana, nyine ni umujene cyane, nta kindi kintu tubasaba, nta ki. Turabasaba rwose, please, n'abafana bacu turabinginze, ngewe n'uyu muvandimwe, mudufashe mujye kuri iyo channel muri kubonaho iyo videwo, mukore subscribe, nyamuneka, nyamuneka, ntutambuke udakoze subscribe. Kandi ikindi, wibuke no gukora ku kazogera kugira ngo uzajye ubona notification, kubera ko nta kazogera nta subscribe. Ukore subscribe, ukore no ku kazogera, mwokabyara mwe. N'ubundi nicyo cyonyine tubasaba nk'abafana banyu, nta mafaranga tubasabye, ntaki. Mugiye kujya mubaha Gusa nimero ibyishimo. yanjye ni 07 Nimero yawe se? 88 Nimero yawe, 99 channel ni iyawe. 11 Ariko ubu utagiye kuza kwamaza ibikorwa bya muri channel y'abana. Buriya iyo ushyizeho Oya, iyo ushyizeho aba bantu. uretse gato, Aba bantu ni abajura iyo koko. ushyizeho akanimero. Kuki bano bantu nasanze muri bino Hari bintu? impamvu mba nshyizeho Hari wowe, akanimero. hari Kanyombya, wenda Sehene we nta kintu avuze, ubwo ni Nyagahene. Kuki mwamamariza mu bintu by'abandi? Urashyiraho nimero yawe gute? Washyizeho nimero ya nyiri channel? Nimero yanjye, impamvu mba nyishyizemo, hari abakunzi banjye baba barambuze. Bakuburira he? Iyo Ungana gutya. iyo bambonye rero nka gutya, bahita bagira gute, bampamagara bakambwira ati: "Fi, uraho neza?" Niyo nimero ibiri kuri WhatsApp. Yes, bafana banjye, rata njyewe mwankurikiraga ku yandi macana, murabona ubu ngubu njyewe muri iyi minsi ndimo ndabikora neza. Suba ari njye Ikintu nawe ngiye ufite inda ikintu ngiye nini. kubisabira Jana njyewe. yatwereke turebe. Amaso muyahindukize, muyagarure. None yitwa neza ngo yicaro yitwa ngo Mwirembo. TV. Mwirembo TV. None ikindi mbabwira, Ariko uyu mugabo kirakomeye buriya yashyizeho kidake. nimero kuri channel, aba arimo gusaba. Kirakomeye. Urasaba ungana gutyo kubera iki wakira? Oya, Izo nimero ni gushyiraho ugusaba. nimero. Ntabwo njya mbyemera. Oya, tandukanya gusaba Ni ugusaba. no gushyiraho nimero kugira ngo abafana banjye bambuze bambone. Bakuburiye he? Yewe, mfite abafana benshi. Bakuburiye? Niba ufite abafana benshi, bagomba kukubona. Kandi nyine ariyo mpamvu mbahaye nimero yanjye ngenda. Icyiza gihari ni wowe muntu w'umuyutubazi ubyibushye ukeneye ugenda n'amaguru, bakubura gute? Wowe Dore se, nguyu uretse muramubonye. gatoya, wowe uparitse Aparitse Iki? he? Aparitse hariyo. Iriya Benz ni iyanjye. Benzi yuzuyeho ivumbi. Ni ukuvuga ko hano ni Igikondo turi. Bageze kuri Nyarugenge. Yewe, bantu banjye, ndabemera. Instagram yanjye ni Fisi Nyamunini. Wabyumvise? TikTok yanjye ni Fisi Nyamunini. Wamwumvise? Ewana, ndabemera Kandi sana. noneho unongera kunazigurisha. Oya, oya, sinzigurisha. Twagiye rero, ufata gutya, ibi ntabwo wabishobora. Ibyo ni iby'abantu batoya rwose. Hasi buri muto. Njye ndi munini mwana. Wewe uri munini mani. Ndi munini pe. Kandi Fisi urimo urumva. Banza urebe n'ibere ryanjye rirapima Oya, n'ibiro bitatu. nturikuremo batadukubita. Oya, ntabwo Sirayi. narikura. Arusha umugore, oya, bahita baduha. Yatubanira. Sinagomba ko twakoreye ikiganiro. Iryo bere ripima ibiro Ngana 6. we narifate gutya. Fisi, twakoreye ikiganiro cyiza ahantu agaragaza ibere, bahita badukubita copyright. Oya, nta Ubu umuntu acika n'intege, ubu ntagikora hamwe twakoreye. Basigaye bamubonamo umudamu. Ni ukubera natwe twakoze ikiganiro twambaye ubusa, cyari cyiza pe. Njye kuki batajya bampa nambaye ubusa? Usigaye ugenda ugahita ushyiramo utuntu Wowe ikintu tw'umukara cya mbere hano. numva ikintu ugiye narabikurikiranye, amarobo yo muri Amerika yajya avuga ko utari umugabo kubera ko nta bwanwa ugira. Rero bareba n'amabere. Ubundi se reka nkubaze ikibazo, reka tureke n'ibyo. Irobo ubundi Rigira ubwenge. Usibye n'irobo, Irobo ubundi rigira ubwenge. Fisi nta bwanwa agira, Fisi agira amabere, Fisi afite amataye, Na nyaje. Fisi asa n'abakobwa, Fisi avuga nk'abakobwa. Iryo robo urumva Warirenganya. Warirenganya. Ntabwo warirenganya. Ntabwo warirenganya. Ntabwo warenganya. Ni ukuri, ntabwo warirenganya. Nuko rero murabyumvisha, harimo abantu bashaka kunyiga bagira ngo uri igikobwa. Oya, ndi umugabo pe. Oya. Yajya ufite abana bangahe? Njyewe mfise umwana umwe. N'umugore umwe? N'umugore umwe. We nta mugore agira, umugore Umugore arigendeye. ndamugira. None se wamumarisha iki? Eh? Kashizeho. Uyu wa mbere Yatera yaragiye, igihe. ariko nazanye uwa kabiri. Muri iyi minsi Oya, uzabona umbwira. Ariko n'abe. Wamubararaho. Ni kwaku. Iki kiganiro tugikoze tuticaye, tugikoze duhagaze. Ariko kiraryoshye. Ariko ni ukuvanga ubundi ni ukuvanga Abanyarwanda, abadiaspora bari hanze, Amerika, Canada n'iki n'iki. Buriya nsigaye mfite abantu benshi bankunda, ariko barahamagara nta kintu bajya bampa. Ariko ikintu mbakundira, batakuyorera? we nta kintu mbakundira, iyo babonye akantu kanjye bahita bagasharinga ku bandi bantu, ku buryo ubu ngubu Ariko ibyo ni byo bya mbere twebwe tubakeneyeho. Muri Amerika ubu nsigaye narabaye icyamamare, ku buryo muri Amerika ubu ngubu nanagezeyo abantu bamenye. Njye nanjye ndashaka kujyayo ejo bundi muri iyi minsi ndi gushaka. Ntabwo Trump yakwemera. Nose wajya gukora iki? Yako se yanyangiritse. Indege uzoyifatira ubumwe. Yazafata intege. Oya, izahita ihanuka mu Izahita kirere. ihanuka. Oya, muri Niba ndashaka Oya, visa, niba reba mu ndashaka- ndege bakwicaza Dore muri abantu bari reba hanze. nyashi. Niba visa, urrrr. Dore aho abantu bari, nta gihugu na kimwe wowe. Bereke nyashi, bereke nyashi. Nta cyakwemerera ubu. Intebe y'indege yoyikwirwamo se? Oya, Dore nabaye Nyamabondo yumiwe, nyashi na nyashi yo. Nyashi na Kandi nyashi. disi Fisi, uzi ukuntu afite n'agafu gatoya buriya? Twajya ahantu kurushanwa kurya, yari abiciriye, yari abirutsemo. Urabyibuka? None se ureba ukuntu ungana ariko kurya buri kanya. Nkunda agiye kurya, ariko ndya gake gake. Buriya Ndya buri mwanya, buri mwanya. Ubu uzi ujya ubwira umugore wawe byibura gatatu cya kabiri mu cyumweru ujya uryamo amateke bita ibikoro cyangwa imyumbati. Bibaye byiza ikaba idakaranze, nta n'umunyu urimo. Bibaye byiza ukareka amata. Amata ni meza. Oya, amata, buri amata, inyama z'inkoko, inyama z'inka Bigira zigira amavuta. poroteyine iri hejuru Nanone kurenza ibintu Amafi byose. se? Ifi nayo igira ibinure byinshi burya. Oya, urya amafi matoya, ntabwo urya ibinini. Oya, niyo warya ino. Fisi aramutse abiretse Usibye ko yaba buriya apfuye. iyo umuntu, abana, bantu bitwa ingarisi, icyo bita umuntu ingarisi uba udafite ibiro 50. Ingarisi nanzi ko ari nk'umuntu utagira umugore. Oya. Umuntu uri aho nyine. Ingarisi ni umuntu uba utujuje ibiro bigenwe. Ni nka ba Bobo. Aribo leta iri gushishikariza imirire myiza, wabyumvishe? Nibo bategeka kurya imboga, amagi, izo nkoko zabonetse, izo samake n'inyama. Nibo bitwa ingarisi rero. Nibo. Ni ukuvuga ngo buri kera ntabwo babafungaga. Bagushyiraga ku munzani, basanga ufite 45, bakabanza bakajya kugobora paka igihe uzagira 50. Bakabona kugufunga. Ariko ubu ngubu uzibeshye ukora icyaha, wowe ufite ibiro 10. Bahita bagutamo. Ni vuba vuba. Ariko ni sawa da. Nta muntu amategeko atareba. Ni ukuri abafana banjye mu nkunda kandi munkurikirana, rimwe na nyamunini, ubu tugiye gukora akandi kantu twicaye, turaje tubatema kuri icano. Ubwo izo nda zihuye zabyara iki? Imisozi. Ariko fisi ntabwo bafise, nta nda afite. Rebera ewe we sha, mubaye n'abagore ntibyavamo. Ariko disi hari umumama mwaganaga wo mu Ariko Kiyovu witaga disi Mukadisi. Mukarujanga yarananutse. Mukarujanga se Yagiye kari kuri kubera taye. siporo akora, anywa n'itabi ryinshi. Oya, anywa Uramubeshye. n'inuza n'icyuma cyinshi. Icyuma cy'inzoga. Iyi nzoga nyinshi za zindi za. Njye ninywera Primus, ngiye kuyikubita ikonje, ubundi nze mbakubita amayidi. Njye ninywera nuza Panache ikonje. Oya. Fi, wumvise we. inda ya nyamabondo. Ikaze y'inzoga, ikaze y'inzoga. Yewe. Ntabwo wayinyweye wa muswa, ntabwo uyinyweye Nambeshye, turi. singiyi Panache ndi Ubu kunywa. nyine wa muginga wajijishije. Oya, uretse. Singiyi Panache ndimo ndanywa. Ariko se tubare nk'ubu ngubu twese ko turi mu gihugu cyiza, ari nko muri Somalia ahantu bahunga, yahunga ati. Fisi, ko wageze kuri Tanganyika, ni iki cyakuryoheye kuri Tanganyika? Kuri Tanganyika icyanryoheye, nabonye imikeke iraryoshe, ewana ku mazi hameze neza. Noneho icyiza rero buriya nkundira hano kuri Tanganyika ni ukuvuga ngo kuri Bahita kuri Saga Plage. Kuri Saga Plage. Yo kuri Saga Plage uva mu mazi uhita ufata umukeke n'uburobe, uhita wirira, urenzaho akantu gakonje. Amstel. Ka Amstel. Hariya ho amafanta. baracyayita ngo ni iki n'iki nyine, kumwe ari murefu nyine, iki n'iki. Bayita ngo ah. Nyine iki n'iki, ntabwo twebwe intanga byemeye. Zion Beach mwayibonye gute? Zion Beach, ariko n'ubundi ni ukuvuga Ni ngo nziza cyane. iyo urugamba rukomeye ruba rugiye Ni kurangira. nziza. Ikintu njye nabwira Abanyarwanda bari mu Rwanda, ntibamanuke bazi Burundi, baze birebera ibyiza byo Muri iyi mu minsi Burundi. se? Harya Muri iyi minsi wapi, ntabwo bimeze neza. Ntabwo imipaka barayifunga, ariko hari akantu mbonye mu gitondo. Hakirimo akantu k'intu. Hari akantu Mwese mwe mwakiye mukuza ko Mwabafashe muri hano? indege nyine, indege se hari ikibazo? Iyo uciye Tanzania, no matter. Twe turi No abasitari. problem. Ariko ikibi ni uguca ku Kanyaru ugaca hehe, nibyo bintu bigize gute kuruhuha bitaragira. Ariko uruvuga ngo kunegosiye, ndumva byatangiye mu minsi Cyane iza cyane rwose. Muri kuno kwezi hari n'ibyo byakunda ko buriya dufite ubuyobozi bwiza budutekerereza, nabo nabo bafite ubuyobozi, mwicare mu biganireho. Twebwe nta kibazo dufitanye ntaki. N'ubundi cyane. Bariya nibo bava ngo u Rwanda, Uburundi, turi bamwe. Cawu cawu, nakagaruka. Subscribe na share na comment. Njyewe akazogera si ngombwa, mukanda ibyo bintu twabasabye, ibindi bizaza Akazogera ni nyuma. ngombwa. Cawu cawu. Ngewe akazogera ngewe ngiye kubabwira, harya yitwa Mu Irembo TV. Umva, ngiye kubabwira iyi channel yitwa Mu Irembo TV. Ukore subscribe rwose, nyakubahwa kazi, hanyuma ukore ku kazogera kugira ngo uzajye ubona notification ku Irembo TV. Hanyuma Irembo TV igiye kujya ibacishirizaho ibintu byiza cyane, n'abandi basitari batari natwe muzababona, natwe nyine muzajya mutubonaho, niho muzajya mudusanga. Imana ibahe Mu Irembo umugisha. TV turabakunda. Kandi ikorera ku Mutakura muri komine Ntahangwa mu ntara ya Bujumbura. Ya, hanyuma kandi ikindi ikaba ikorera mu ntara ya Bujumbura. Ku Mutakura. Ku Mutakura, aho bita ku Mutakura narahageze, haba isambaza ziryoha. Hanyuma Imana ibarinde, Imana ibarebe icyoroshye. Mwebwe muri hanze turabakunda, nubwo tutabasha kubonana nyine, ariko ndi gushaka viza, ninyibona muzajya kubona mubone muri Amerika ndahageze ngo pi, niho nifuza kujya. Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Cawu cawu.